Kristu Yezu akuzwe bavandimwe, uyu munsi turi ku cyumweru cya 28 mu byumweru bisanzwe bya liturujia, turi mu mwaka B. Zaburi y'uyu munsi rero ni zaburi ya 90 tuzirikanaho, iragira iti: Nyagasani utugwirize ineza yawe kugira ngo duhimbarwe, utwumvishe yuko iminsi yacu ibaze, bityo tuzagire umutima ushishoza. Uhoraho tugarukire, uzaturakarira kugeza ryari? Babarira abagaragu bawe. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe turazirikana cyane ku nyigisho umusaseridoti wacu yatugejejeho uyu munsi. Uyu munsi yatubajije ikibazo cyangwa se yatubwiye inyigisho nziza cyane, aho yatubajije ati: igihe cyose ubyutse bikemera, igihe cyose ufashe urugendo ukabona ugeze iyo ujya amahoro, igihe cyose umuvandimwe cyangwa se inshuti yawe igusezeranyije ikintu ukabona iragisohoye, icyo gihe ushimira Imana ute? Ni ikibazo yaduhaye nawe ngira ngo wibaze aka kanya. Ndagira ngo rero umfashe uze kunsubiza muri comment cyangwa se aho hepfo, ariko wabanje gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi, tuzirikane ku ijambo ry'Imana umunsi ku wundi. Njye nitwa Jean Claude Nshimiyimana, ariko uyu muyoboro witwa Izabikora Ari. Ndabakunda rero cyane kandi mbahaye ikaze. Ese igihe usezeranyije inshuti yawe cyangwa umuvandimwe wawe ubasha guhigura? Igihe uhaye isezerano inshuti yawe cyangwa umuvandimwe wawe ubasha guhigura? Ese muvandimwe, iyo usezeranyijwe ikintu, icyo kintu ntibakigukorere ubyitwaramo ute? Ucira urubanza uwagusezeranyije, ubyitwaramo gute? Mbere y'uko ucira urubanza uwagusezeranyije, ese ubanza gutekereza impamvu atahiguye icyo kintu? Ngire ngo nk'uko umusaseridoti wacu yabitubwiye, yatubwiye ko tutagomba gucira bagenzi bacu urubanza. Tugomba kubanza kumenya icyateye kudahigura umuhigo bahize, kutubahiriza isezerano badusezeranyije, kugira ngo tubashe kuba koko abakirisitu nyabo. Tugomba kubanza kumenya ko ku isi hariho ibyiza n'ibibi, habaho imbogamizi zituma tudasohora amasezerano twasezeranye. Ubwo rero ikintu nshaka ko twibandaho kano kanya, yatwibukije ko tubanza gutekereza mbere yo gukora. Mbere ikintu tugiye gukora twagitekerejeho, ese turagikora twabanje kumenya ko nta ngaruka kizagira? Ingaruka si iz'umubiri, ushobora no kugira ingaruka mu mutima wawe, ugahora wumva umutima uremereye bitewe n'uko waciye urubanza mugenzi wawe, bitewe n'uko wishinja ibyaha kandi ibyo byaha bitari ngombwa yuko ubyishinja kuko nta bihari, ariko kubera kugira umutima ukomeye cyangwa se umutima uremereye ukumva ko ufite icyaha. Aka kanya rero igisubizo ni Nyagasani. Nyagasani wenyine niwe uzagufasha kuba wasohoka muri urwo rugamba. Ni urugamba. Tuzakomeza ubutaha, mukore subscribe, like na share, mutubwire n'icyo mwifuza ko twabaganiriraho. Murakoze cyane.